It's too much problem. Ntabwo ufite. Big issue. Aho ugiye? Wowe urafata mushiki wawe ukamutera inda. Agenda, agenda. Habari sha? Umusaza, hako se ubu watarabukiye he? Reba igihe muri akomange, ntabwo ubasha kumva umuntu wakugendereye koko. Esha. Sinzi uri kabisa. Bimuhezi kanage mzee. Ay, my problem is too much kabisa. Wowe unafite ibibazo sha, eh? Oya, ahangaha buriya bigenda neza, ibintu bikabasha. Icara aka gatebe ni ak'abana sha, tuba twarabageneye, ubundi tubanze tumene habe harimo imyaka. Nugafunga cyane ntabwo kazafunguka. Niko se sha? Ngo mwari mumeze neza? Ah, akazuba, summer time, summer time yageze rwose, ubushyuhe busigaye ari bwinshi cyane. Dore ubu ngubu izuba riracyari ikibwana. Turashize. Ibaze noneho niriza kuba imbwa nkuru, riza kuba rimena intuza. Wambwa. Rero urabona nyine Na ya mumuna too much. Wa mukobwa dukundana uramuzira? Ka gakobwa k'agashabarara kameze ukuntu gashinguye? Ako ngako. I know her, I know her. Ejo bundi rero kaje kunsura. Ubwo ngubwo nyine turaganira, biba ngombwa yuko karara. Indaya mbaya. Wamwishe se? Oya, ntabwo namwishe. Tuza we witera akaritoma mu kiganiro, ndikubwire byose guhera ku Ubwo muntu. karitoma ni ibiki? Kwirukanka nyine, gushaka gutaragurika. Are you sure, Emmanuel? Kwica ahangaha? Nyine mu biganiro, gutaruka. Ah, We n'ubu uri guseka wishimye. Ariko njye Urababaye disi, urababaye, urababaye, urababaye rwose. Naho ubundi rero No be juju be that. karaza nyine, ubwo ngubwo biba ngombwa ko kari burare. Kararara, urabizi ko ari akazu kacu rero ni gatoya, mbega mushiki wanjye Kameze nka aryama. tuwarete. Dore ni nk'iyi tuwarete. Cyane rwose. Mushiki wanjye araraha, nanjye ndara mu maguru gutyo. Ariko hari n'ikibazo rero kurara mu bwiherero mukiri abana. Erega urabibona nako kari akazi ari gatoya. Iwacu badusize rwose, urabona twabaye imfubyi, niwe watureze rwose, urabizi. Ndabizi. Bagiye tukiri batoya. Yego. Ubwo ngubwo rero ni muri urwo rwego abaraje nyine, avuga ati wenda yashatse kwimara irungu n'urukumbuzi, turarane. None se ukiri aho, ko nzi kubana na mushiki wawe mu nzu n'uwo mushyitsi, ubwo nkaga ntabwo ndumva neza ikibazo. Nanjye niho ndi kugira ngo nkubwire nyine nkive mu mizi, nze nkikubwire cyose ubashe kuba wamfasha. Kigere kive mu mizi, kigere mu bushorishori, mu misatsi. Noneho rero Bisokoza uko byogoshe. Reka nkubite mbangura rwose. Ya. Ubwo ngubwo abaraje, turaryamye nyine, mushiki wanjye hariya, nawe hano, nanjye hano, ku gasambi. Wakigoryi we. Agasambi ndakazi nako kacitse, dore wakanyaragaho ukiri mutoya. Turashize. Gafite uruntu rw'uru hashushanyije mapu ya Afurika indani gutya, hari ukuntu ubundi abari kuri sima. Dupfa gushyiramo ibyenda noneho. What? Jesus Mu gicuku. is Lord. Urabizi mushiki wanjye arayigaragura yigira noneho ngewe rero muzehe, urabizi nawe uri mukuru, ntabwo warara n'umuntu mukundana ubure kugira uko wigenza. Komeza. Oh, manipulate. Come on, you pretend I give you lover. Ewana. Apostle, we hear of this. Nikoza mu ry'agaca, amanuka nk'iy'agatera, mba ndashya umuntu. Bikora ibibi. Ndamukubitiye, ndamukubitiye, ndamukubitiye kugeza agasasaba k'ijoro. Uri kumva iyo narije neza? Ndi kuyikurura neza, ariko se bana batoya, bana bato, Muzehe, muzehe. Bana batoya. Urabyumva nawe, ariko ikibazo ahantu kiba kiri. Oya, reka mubwire, buriya pe. Jesus is Lord. Buriya iyo ukoze murya. Nyine we nibyo ndi kukubwira kugira ubashe Mbwira. kuba Mbwira. wamfasha. Mbwira. Ubwo ngubwo. Oh my God. Are you playing? Nuko nsoje nyine ncanye agatara, ngo nuwo nakabikoreye araryamye aratuje. Mbona narashye mushiki wanjye, namukubitiye pe. Yesu nyine, Dawudi Nyiringabo, inarira, what the fuck, man? Nanjye icyo kintu cyo kiri kunyica mu mutwe. Umuryango muzima. Blood of Jesus. Ubundi yaba ari nka kera bahita baguca umutwe. Ko hari nijoro nyine. Ni gute upfa kwahiranya uko ubonye utabanje kureba? Ese mushiki wanjye arayigaragura asimbagurika Za abantu. mvugo z'ubu njye numva bavuga ngo banza ukamenya wagwane, kuki utabanje ngo urebe what's going on in those situation? Jesus Banza iyo is umenye iyo Lord. moment neza uyanarize. Ntabwo nabimenye nyine, napfuye kwahuranye njye kuko n'ubundi twari twaryamye twegeranye. Nkubwire, urapfuye rero, birarangiye, usebeje umuryango, uradusebeje. Niyo mpamvu nyine nakugendereye ngo umfashe. Ariko abana, ariko What? ariko No be juju be. mwabaye mute, mwabaye mute? Reka nsoze nyine nkubwire birangire. Noneho rero ubu tuvugana namuteye inda. It was at this moment that he knew. Wewe, wewe petit, wewe petit, wewe, eh? Think say they wise. What? Repeat again, repeat again, ngo wagize ute? Namuteye inda nyine ntabishaka. Wamuteye inda? Narayimuteye pe. Wamuteye inda? Rwose. Umwana wanjye wamuteye inda? Mwese muzehe, ntabwo ari uwawe, ariko ubyibuke, yego waratureze, ariko ntabwo ari uwawe, nawe urabyumva, ariko nyine narayimuteye pe. Niyo mpamvu nyine nkugendereye nk'umuntu wabayeho umusirikare rwose, wakoranye ikigeshi na ba musaza bacu na ba papa na bande bose mwakoranye ikigeshi, kandi niwe wajyaga ubavura ubakuramo amasasu na za fragment zaba zabinjiyemo indani ukazikuramo. Bambwiye ko wari umuganga. Rero nari nkugendereye ngo dushake ukuntu iyo nda twayikuramo, bikomeze bijye mu buryo. Rero muhungu wanjye, ibi bintu birakabije, birakaze, iki kibazo kirakaze. It's too much problem. Big issue. Wowe urafata mushiki wawe ukamutera inda, ngo wakubitiye sha, wirata ubyina ngo eh? Njyewe wumva wandenganya koko? Wakubitiye sha, wizonga ngo muze, ngo nabikubitiye, ngo nabikubitiye, nabikubitiye, hejuru y'amafuti nk'ayo ngayo gutya we n'ibyo biti by'inabisoro. Bitari kumfasha pe. Kuko inama ahantu ni ibintu bitumvikana, ntabwo bisensinga neza rwose. Mind, urumva ko ubwonko bwawe bwaratakarimo akantu, harimo paralyse. Reka nkubwire, ngiye kugufasha, ariko ubwo nawe sinzi, ariko ndagufasha nk'umwana w'umuryango nareze, kuko ayo ni amahano, nubwo bitemewe na leta, ari fraude, ariko ndagufasha. No be juju be that. Uranyumva? Yego, uramfasha iyo nduyinkuriremo. Si wumva se? Ubundi niwe wanjye. Nari mbizi kuri wumfasha. Ndagufasha nibyo, ariko urampa miliyoni 2. Oh my God.